understand my responsibility and hold myself accountable to use this learning to contribute to the field of global health. Iyi ni indahiro y'abanyeshuri 23 barangije mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza Masters mu masomo y'ubuvuzi. Aba bose barasezeranya ubuyobozi n'abanyarwanda ko ubumenyi bakuye muri kaminuza ya Global Health Equity bazabukoresha mu buryo butarobanura. Abenshi twageze hano turi abanyamahanga, ariko twahindutse umuryango umwe kuva mu bihugu bitandukanye binafite amateka atandukanye. Byatumye twungurana ubumenyi kandi twumva ko tugomba kubazwa ibyo dukora. Ubu dusohotse turi intare zigiye guhana ubuvuzi kuri bose. Kuri izi ntego abanyeshuri bajyanye mu bice bakomokamo, abayobozi babo nabo bemeza ko bizashyirwa mu ngiro, ariko bakabibutsa ko bagomba kwibanda ku bantu batishoboye. Aba ni Dr. Abebe Bekele, umuyobozi w'ishami ry'ubuvuzi muri iyi kaminuza, ndetse na Professor Agnes Binagwaho, we ni umuyobozi mukuru wungirije w'iyi kaminuza yitwa Global Health Equity. I really hope that the education you have received that nizeye neza ko ubumenyi mwahawe bugiye kubafasha guhangana n'ubusumbane buri muri serivisi z'ubuzima. Ibyo bizanabafasha kuvugira abadafite kirengera. You have learned that national actions are needed to improve lives in the community. Mwize neza ko mu iterambere ry'igihugu haba hakeneye ibikorwa kugira ngo abaturage batere imbere, bityo mugomba kwibanda ku baturage bafite ubushobozi buke. Ntabwo buri gihe bizaba byoroshye, ariko nimufatanya n'abandi bafite ubushake bizakunda. Ku bw'ibyo, Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda iremeza ko ubumenyi buje gutanga umusanzu mu rwego rwo guhangana n'indwara binyuze mu gukora ubushakashatsi. Dr. Daniel Ngamije: Iki cyorezo cyatweretse uburyo gufata ibyemezo bishingiye ku byavuye mu bushakashatsi ari ingenzi cyane, bityo twishimiye ko iyi ngingo iri muri gahunda y'icyiciro cya gatatu cy'iyi kaminuza. Usibye no ku ruhande rw'u Rwanda, Dr. John Kingasong uyobora ikigo nyafurika gishinzwe kurwanya indwara nawe ngo abitezeho umusaruro ukomeye. Twese tuzi neza ko umugabane wa Afurika uremerewe no kuba wihariye kimwe cya kane cy'indwara ku isi yose, ariko inzobere muri uru rwego ziracyari nkeya. Uyu mwanya twishimiye ko iyi kaminuza itanze umusanzu mu guhangana n'iki kibazo. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'iyi kaminuza bwo bugaragaza ko intego yabo ari ukubaka urwego rw'ubuzima rushingiye ku bushobozi bw'abanyagihugu. Professor Paul Farmer niwe muyobozi mukuru w'iyi kaminuza. Making our dreams of service, gushyira mu bikorwa ubumenyi, amahugurwa n'ubushakashatsi binyuze mu byo dukora n'uburyo bwo kubaka ubuvuzi bwigenga. Ikindi ni n'uburyo bwiza bwo gushyigikira icyerekezo cy'u Rwanda. Aba banyeshuri 23 barangije icyiciro cya gatatu muri iyi kaminuza barerekana ko bavuye mu bihugu 12 bitandukanye. Ibi ngo bivuze ko iri shuri rigiye gutanga umusanzu mu buvuzi bw'ibihugu byose. Iyi kaminuza kandi igaragaza ko muri aba banyeshuri 23 barangije, 13 ngo ni abakobwa. Aba bose barasabwa kwimakaza ubuhanga n'ubunyamwuga mu mirimo bagiyemo, ariko ngo bagomba guheraho batuye kugira ngo babashe guhindura isi.